Kwa dufite amafaranga bazakimo turabigarukamo kampani y'umuryango wanyu irimiri imikibanza yako kandi biri kutubabaza ira bintu no namahugu nayo ngari umuryango niye mashari uje ko wawe kiza mwese bintu kwa marishari urige zina muzara turabishyuza paka mu muhantanze byondo tuzarisorera uramu nani murahugu abazakimuhereza ariko sinzi nimba ikibanza cyo mu mujyi wa Kigali bizavamo mukoresha imboga nkoranyambaga muri Samsung 250 twabashyize igorora do uburi munsi turi gutanga gigabyte 5 za internet ya Mango 4G kubuntu aha ni ku 10 bambere badufollowinze kuri Twitter, Instagram, TikTok ndetse na YouTube channel yacu hose ni Samsung 250 Rwanda akarusho kuba kurikirwa n'abarenzi 1000 kuri konti zabo bwita aho turakuba kabiri tuguye gigabyte 10 ikitonderwa twandikira kuri Instagram yacu utwereke kwa dufollowinze aho hose icyakabiri uratwemerera kugaragaza kumbaga nkoranyambaga za Samsung 250 kuri yo internet twayiguhaye igihe cyose wayitsindiye ku bindi bisobanuro watwandikira kuri izo mbuga nkoranyambaga cyangwa se ukaduhamagara kuri 0788 31 3981. Reka nizere ko aho muri hose mumeze neza kandi mbifurije amahoro y'Imana mukomeze mugire ibihe byiza nitwirene muri ndahabi kasha makokero cyangwa se Mordekai ngo ikaze risesuye mu biganiro dukora hano umunsi ku wundi nizere ko aho uri rero uri amahoro nimba bitari n'amahoro wizere ko bishoboka ko byaza kumera neza ahangaha rero mfite uwitwa Marishari ariko ubundi wa mugani egereza mikoro gato adungubaza akabazo gamatsiko ayifate neza mikoro nta kibazo irigamarisha eh mifata neza no komera cyane ramba cyane eh nakubwiye ngo no byaza kugora namahoro namahoro mase tero kanumbira kujye gukora uko reka rakubenze njyeze Jose iyo nkuru urayizi barakubenze Egera ngo ziganuro cyabashize iki Jose ni twari turi kumwe iyo nkuru urayizi hari iyo navuze twaje kurekeganura ara hirya nabyibuka eh hano hirya hani mbere hashize nk'umwaka ndimo nibuka neza natubwira ngo ufite ubukwe ubwo bukwe mukobwa yaje kukubenga Nabwo nzi ne umukobwa yaje kukubenga nabwo nzizo ngo rahantu zikuye ntabyo nakubwiye hagoze umuntu yakana umukunzi we aho ariko ntabwo nayo waravuze ngo arana arahari narakubaje ufite umukunzi urambwira ngo arahari turanabereka ibirori vuba muri iyo mvugo rwose wumve ko ibintu bimaze umwaka mba mbyibuka nk'ibyabaye ejo eho ya nana cyaza ndavuze ko hari ariko ibintu byanye n'ibirori numva tutarabikomoje none se byanyenze gute oya nta birori twakomoje ariko arahari numva arahari umwana akamaze ariko ibirori tuzayibahereza tuzayibereka ngaye mukundana nyaga se nubwo yaba 10 hari iki twaye ariko umuntu umaze imyaka 10 mukundana ntabwo bizagende gute cyo bintu simba byose nubwo yaba 10 hari iki twaye nyine mbanze umbwire imyaka mwe baramukundana ntabwo bizabyari oya ntaje bitwaye uko tukira abana se kiri umwana imyaka 42 42 ngo uracyari umwana kumurisha 42 ndayifite koko eh aya turaje nubwo yago nubwo yatezaho 50 aya naga aribyo ntacyo bitwaye umwana nuko rero umuntu dore njye mbagira inama dore nubwo najye byananiye eh ariko kanyinga kanyinga inama nabonye na muri nyatoza umupira ngo agotara ukine eh nubwo nabi byakunani eh abashangaze abara wa divorce Rwose ntabwo numva ko bashangaze ushobora kujya muri divorce bashangaze barabaye ngo inama ngo zo
ngo nguko zubako eh papa papa nikuva nibyo nano akuntu atreta umwana igiye kingana n'imyaka irenze 5 ngo nimubane nawe nuko umuntu azaka mutereta umwaka kuba kahita mujyana kandi mumajije imyaka 5 muhamuri mu bikibura ubushaka kumukora mu kikindi imyaka 5 baze kaminuza wishyuye wenda ngumene ibanga wihanga ne na ushaka kumva ko wishyura umwana kaminuza mukaba mutari kubana ejo niba murongora uzavuga ngo kandi ngo arame mu gihe aya nago yahemuka ariko umwishyura Minerva ari mwana ari umugore nabwo ari kwiga nta kibazo nago yahemuka ariko we ntugira ikibazo kamba mugira inama buri amashadere turi inshuti oya haracyari mu ramukobwa dore arangira ishuri araje bamukurongora nari cyo Minerva ibintu biracyari bibisi bibisi mu myaka 6 bibisi kabisa bibisi ariko na 20 yagera cha mwana wanga kurya umwembe ngo uracyari gitumwe eh akaza bongo bashyira hakuye bakawurisha umunyu ukumirwa ngo nzawurya wahiye aba ni gaba wurisha umunyu ubutari uwawe ariko niwihebe niwihebe natwe turakomeye nzakufasha muri depresiyo muri turi inshuti nturi uwa mbere namafashe dore na Husena ikirutse vuba Zene kirutse iki? Depresiyo. Iyi yayitewe n'iki? Ese kwa mukobwa wakundanaga yabyaye imanga ejo bundi. Stariz. Azigaye yitwa mama bebe. Cyangwa se niba tubwiraga ngo isigungu niba ndayaye ngo yabaye nini ngo nukuri ngo usenge mamaze sheri. Mamaze. Umuntu atwite imanga. Ntabwo azi imihanda byabereyemo. Depresiyo ubu nawe ndi kumurwaza gake gake. Ariko nukuri nawe nukuri dukure murunga bangabo pe nyamara natwe twakubaza mbazi ndagusubiza turi nta muntu ujya nasubiza njye ubundi kandi abantu kandi mbaza ndagusubiza kandi atera urugero rwiza cyane cyane eh ariko nushaka urugero nkanjye eh kakubayeho dore nk'ubwo ejo bundi uragiye kugira ngo ugiye noneho sasa kutwereka inzira kumbe inzira yo kujya he aho ngaho ushaka ko tujya oya uze kuba muri abo mwibona ibibanza by'abandi ni ikintu akishimira umuryango wanyu ngo wemye ikibanza yago njye bintu sha ubu ngubu umuntu yagira cyangwa nawe gutwara umukobwa akihorera ariko yago cyo kibanza cyacyanze ubwo bazaje turababaye buriya twamenye ko wanyu muri abantu babeshya cyane oya uje ko afite amafaranga nimba ari kimwemera za kimo marisha dore marisha ni mukuru wa ubundi ni oh mubereye oncle mama we ni mushiki wanjye ah okay uri uri oncle uri kwere we mukuru eh ni mukuru ariko mubereye oncle eh mubereye oncle mwatanze kibanza cy'abandi mu muryango wanyu ko mukomeze kutubabaza none rwo igitangaje njye bigiye kumwira ngo dutange ikibanza nicyo gitaramo cyatangiye umunsi nari nyirimo ubwo urumva nagiye kurengana ubutari uhari nibivuze ko utabonye ko mwemeye ikibanza nimugitange bira bintu ntago ari ariko dufite amafaranga bazakimo turabigarukamo kampani y'umuryango wanyu irimo irimo ikibanza yako kandi biri kutubabaza bira bintu no namahubwo ntago ari umuryango niyo mashari uje ko kiza mwese bitwa bamarishari Urije zina muzara turabishyuza paka muhantanze ibyondo tuzarisorera uramu nani murahubwo aba zakimuhereza ariko sinzi nimba ikibanza cyo mujyi wa Kigali bizavamo Okay ntibashinagara nagara abantu boroshye agakunyo ntse naza kunkomo tukakimuha naza kunkomo eh muzakimuha naza kunkomo ariko Kigali biragwa ariko mu mujyi wa Kigali azacwamba yego mbaye murabu nimba z'ubwenge asaba icyo kunkomo asaba icyo kunkomo bizakunda naye iki Kigali biragwa muri Kigali kwa bugari umushe yavuye cyangwa aza gushaka amafaranga i Kigali
Chanza ubunyo kigari ngize nubwo aya kunkomba ariko ho byaboneka kabisa yashaka twamuhana bitanu koko ariko niba senga arya bambwiye ngo ibintu byo gusenga ngo arabavumbuye nenge kumubwira azamubesha azamuke zakanyarira ahamagare abazimana ati kibanza kizata ariko biragoye biragoye kandi ugabakura wiye tagira ngo nagaba yabivuze ngo musi ngo yavuze nabi ngo hamagara company itariyo akabazo kamatsiko nkabona huriye nyiri company itariyo niko byasaba no mwifoto yifoto zaseka shaka kandi bamubeshye kandi bamubeshye ariko cyabashe nako muri abantu abati nago murabantu nabana bati bizasobanuka ibintu bizasobanuka buriya butaka rero burabahagama ariko ntabwo ubutaka bwabura muri abo butaka burabahagama ntabwo bwabura nimutabutanga biragenda nabi ntabwo bwabura icyo nabwira yago wenda muri Kigali byagorana cyo rwose yashobora kwicara gatekereza gatase icyo muri Kigali ko nakibuze ntahandi basi nasaba ingurane oya mwemeye muri Kigali dore mwicwa wemeye Kigali nategereze yihanganye muzamu icyo kwijwe kwijwe cyangwa kunkombo ategereze yihanganye gabasi dusabire mwicwa wawe ikibanza muri cya kirimi cyanyu mubwira uti watubabariye ugahayago ikibanza wamwemere mu mujyi wa Kigali nanga abiyinje kwa muhacu ako boye muhecuye nkombo araka muhacu mu ngo mujyi ubwo umubwiye ngo iki arabumbwiye uti muhica ku nkombo iki Kigali umwihoreye ariko mana we iko bisha arabumbwiye uti muhica ku nkombo iki Kigali muri kapfuje ece Kigali araka muhacu reka twigendere ibyo tube tubiretse ariko aka kanya binteye ubwoba ariko yagwa nayo yarihuse yihuse ateze hari umwaka wari washira koko none si wumvaga agomba kurekana amanka nka ryari nka nyuma y'imyaka nk'itanu wenda basi Chabura bagome nuko. Nganyoreje aganyita. Koko muhobera cyagiti muri nyungwe ndabyemeye. Umuntu yahobeye giti muri nyungwe arayibwira ati sinza. Ndaje gushaka Kigali ntago turayibona. None yago niyo twabanje kuyibonera. Nagari none. Ya ngayo kuko rero Ngizimana mbonye uyitwa Marishari nawe uyitwa Marishari n'ubusanzwe Marishari Mushaki undi yitwa Marishari inde Jeko urayitwa Jeko uyitwa Mushaki yes Marishari rero buriya n'ubwo nawe mvuze izina Marishari ngate nibuka ko mufite ideni rya yago kandi mukabo ayo mwigira mugomba kuryishyura kuko mutaryishyura rwose oya tuzamwishyura tuzamenya n'amanyanga ya ngo mujya mukora nubwo dushobora kuba turimo n'abambuzi ariko yago we tuzagerageza turebe ko cy'imiryango katazamo bamu budaje ngo nubwo dushobora kuba turimo n'abambuzi tuzagerageza uko dushoboye Nubwo zineza ko n'akantu ko kwambura mujya mukagira. Ariko shiremwo akantu ko gusenga nyina rebe ko yabahuza amasezerano. Ngaho basereka kwibariza. Cyane ko atere usina usa wasinya kuri za papa cyangwa se udafitemo inenda n'ibintu bya hatari. Ariko ukurikije uko ubibona. Ukurikije umwuka wumva. Yagu kibanza cyazakibona. Cyana cyazaba vugisha ukuri pe urumva mashari ntabwo turavugana kuva kare gasinari singomba ngo muvugane singomba ngo muvugane wowe ukurikije gahunda urumva nge nshize mu nyura bwenge yanjye nibwo nabwiye ngo wenda yaza kuba ari nk'icyo ku nkombo aho ngaho yari ko ifite sense yari kumekinga sense wende kuko icyo kibanza kizataha vuba kandi vuba bwangu ariko muri Kigali
turabanza tubisimbukeho gake dukomeze tujye mu bindi tunikomereze none se marisha amakuru yawe fresh wari ikibanza giri kigali ntacyo giri kigali ntacyo giri kigali ntacyo giri kigali nanahandi ngifite muri iki gihugu none umuryango wanyu gutanga impano z'ibibanza ntacyo mfite muri kigali rwose ntago ngiye yego we mba nanumiwe ntakibazo mfite muri kigali pe yigo kubera ibintu byaba ari ubutekamutwe mpamuzanye ntago ari byo oya ntabwo byaba ari byo wemeye ikintu uragikora niko abagabo bakora oya bazabikora bazabikora yagowe niyangana ategereza tu ariko nasenge anyuze amasenge niyuze amasenge niko kano na rero buriya ngerera bamwakinishije umuntu udakina kamufasha gupushinga bamwakinishije umuntu udakina eh kirazira gukinira ku izina rinini nk'irya yago oya nibyo byiza mana umuntu ajya nabwiza abantu kuri namashari uje kuduhuye na bimubwira kirazira gukinira ku izina rinini nk'irya yago oya zakimuha Uura mamariza kuri branding hili yana na mafranga wa yihai. Oya uja kwa fita mafranga. Kuwe ya fite sebe na mga emira kuchinila kuizina rja yago. Nya kichumi. Aliko se. Unarindi. Nyumba ya hawi mga emire ye. Kutijeri zayi hangani. Uya men. Uja kusa yifuze mnya kichumi. Ajani nje wa yifuze. O yifuze. Awe kandu numisha vaga uni yihangani. Kwa nyifuze na vuganya na. Na wena numisha vaga humuru. Ehe. Hina nye numisha vaga uni ingoni ngini ngongo. Ngo nihanganinga impano na muntu ngo uvuga ngo igiye bazayimuhera ngo iki niki eh koko yago yihangana mwaraje muri concert ye ya muvunye bro gutegura concert biravunanye mwarangiza mukajya kuvugiramo ibintu byanyu mushaka dore ikintu nabwira ya ubusa kubwiye ati ntari binoneho nanjye nyishyura bill yo kuba waraje muri concert yange ukamamazamo ibintu byawe tamamo ni impano kubera ko wishimye harya iriya kampani ya uje ko yariri mu baterankunga bacyaje mbizi ngiye ibyo bintu cyo nuko yatanze impano yanze gutaha ari njye n'ubiri bireze n'umuntu asiga atanga nka mu bukwe ntize nane yago ninjye muri systeme yo kwakira oya nako ibyo bikora ku bari mujye mu bikora ku mane yago ni brand yago ni brand nini no kuba ndi kumuvuga gutya mafite ubwoba ngiye rega yago yago bro niwe muntu mukiniraho noza yashize igishinga n'iki cyagiye taramo kibaye hari umwaka ushize wenda ntabwo aba muri nahawe ijambo nabagarukaho sinabagarukaho cyane ko bahaga umuntu n'ubundi utabikira ibintu byabo cyane aba twabahaye amafoto nibigendere ariko nta kibazo abandi bo ntari bimujye mumbatamo abantu bemera impano zidashoboka kandi nge ndabyumva nimeze nk'umuco wabaye umuco no mu buko abantu baraza ngo ntango muhaye inka ngo ngize nte ndikumva sinzi niba wenda ari scam aha ubukwe bw'iyi minsi uyu scam nyinshi nukuru umuntu araza bangu nge muhaye inka umugeni agategereza agaheba gusa si bose hari ababikora ntago ari bose hari abavamo wenda bakavuga ati imana twemeye turazitanze harimo inyangamugayo mu banyarwanda inyangamugayo hakabamo n'abandi bagendera muri rusange bakitanga ejo mu gitondo wabwaga ati kakano onyemereye se wakampaye ngo byabaye ideni bro ucyemera ibintu mu bantu kiba kibaye ideni nibyo igitaramo ntacyo nari ndimo sinzi impamvu ndi kubazwa ibyacu reka ni mwene wanyu ntacyo nari ndimo pe niyatemba muhaye aba ari ndende nta na fagitire yenzisha inde mubwire manisha ariko hari amafaranga ndimo reka iyo nayo yatemba nkoresheje ni ndende cyane buriya bakwiye kwita pesa umwanya tumuvuzeho ni muremure nayago nawe adasigaye impamvu rero ni ukubera yawe umva impamvu yonyine mba nemeye kumuvuga ni ukubera yawe umve ko yago ari brand ya hatari nyine yago we dore ikintu uri bumubwire ari bukore kire kibanza asenge
cyane ko muri libo bitakunda nasenge kabisa nta handi ni ku mana gusa ni ku mana ariko kizata amafaranga arahari rero kanwereke ikintu bizagenda buriye muzagitanga oya kizatanga byose nayo muzagitanga binabwiza amafaranga arahari ko shaba wasaza ha simbizi katwigire mu muziki amakuru yawe rero yabantu fresh amaze mwese muri nabahanze ngo nawe numuhanze eh numuhanze nawe ari nimba gospel kandi aririmba inspiration music aririmba ijyanye n'umuco hakurya hariya ku nkombe yego mwese wangu anaririmba no mu rurimi rwa hariya iwacu ku nkombe nabonye araguze na award nabazaga mwene wanya remera barabyumvise cyangwa bazaga mwene wanya remera bivuze ko ari byo wagapeje ka wadi ariko nanira ibimwana ubuze ubwenge bikomereze ariko barabyumvise cyangwa nabyumvikanye wadi ari je nawe rabyemeye bivuze ko yabakuri ya vidi bikomereze eh mu muziki turacyari mu muziki twe tureze kuva mu muziki ya ambo wakoze akaririmbuzanye hano keza byahatari yabana ariko ntayo naye ningukumbuye amakuru y'iminsi uri kubaheye ubu ngubu fresh kabisa ubu ngubu nubone ndi rusize wasubiye ku nkombo seze mu mugi ni muri ko ubiti kamembe uri gukorera eh niyo ndi gukorera ku mpamvu z'akazi ubijyanye nkorera societe y'itumanaho yitwa Airtel hari iyi waje kigali kubera ko wasohoye indirimbo ndanepinga hano ku kiganiro abantu bajye kuyireba shyiraho kabisa hashi ni gospel ni sekira ni bwoko ki yaba gospel ariko ku rundi ruhande igasa nk'aho yaba indirimbo y'ubuzima busanzwe social life ya social life yego yitwa ngo iki yitwa mwana wanjye mwana wanjye eh nayibonye me yitwa mwana wanjye nayibonye mana imena na popinga neza courage bro yasante kabisa no nabonye ntso mari shanja ni yamwe ni wa yeah. aho bati ni andirimba yabonye aho ya wadisha kumbe ni yawe ako bitaducanga oya ntago ari hari marishari mushaki na marishari wajeko abo bahanzi baratandukanye se kuki mwese mwitwa ba marishari ubundi we ni izina yiyise ariko njye niryo zina ryanjye bwite no mu byangombwa niyo mazina yanjye kubera iki se nawe umuryango oya ntabwo ari ay'umuryango izina ririmo ry'umuryango mu mazina yanjye Marshall Mushaki niryo zina ry'umuryango niryo zina rya data ariko nawe we ntabwo yari amazina ye nyakuri nawe niryo yarazweho cyane kuko yarazwi cyane ya niryo zina yamenyekanyeho cyane kurusha andi yose yari afite rero Marshall rero are yaragukosoye yakoze ubukwe bwiza umugore we fata umugore amujyane ku nkombo abantu barabyina wowe bite wakoze iki kintu nayo ukatwemeza nk'umuntu ngeyo nkuru ntabwo yari kuko hakiri kare koko ibintu biracyari bibisi cyane umuntu ubereye wonkere akora ubukwe bikunanire cyawe kwiye kwiseka pe mukuru se umuntu ubereye wonkere sikubura kwita wonkere ngaho utegereza ubwanjye turebe uko buzagenda cyane umwana naye ku nkombo abantu barucinya kadiwe harya bwazajyayo eh ariko nzamujyanayo none ariko mu bigenza urica umuco ufite gahunda yo kwica umuco wowe katubitegereze turebe ko nzanakora ubukwe ahubwo hano ubwo uzakora ntegereza turebe amushi ukora ibyo bintu oya ntawe inaha ino nekareka umushi arashishoza agashimangira byashushanyijwe na basekuruza ino na rwose umushi aba agomba gushishoza ahubwo bite ko numva ugiye gutingwa abandi bashi bari ino oya ntabwo nabishyirwa ari mu bashi bari ino n'ukuri numva ikigwari rwose yego ntabwo byaba yee ngaho rero
yitwa mwana wanje ndirimbo yitwa mwana wanje ibivuga iki iyi ndirimbo ubundi nashatse kuyita uragiye yego ariko uragiye nsanga ni izina cyangwa se ni ijambo rishobora gukoreshwa mu bundi buryo butandukanye rimwe nango bikaba wenda byasobanura ikindi kitari cyo nashatse ku yandirimbo y'ubwayo yego isobanura kuko uragiye ni nk'uko nabwiye ngo genda ugahaguruka ukagenda ukavaho ngaho ukajiste kumuvinga akabana ngo kajyane cyangwa se kwa muri mwe kajya mu bindi ubuzima mwe kwinjira mu bundi so nk'indirimbo rero yashushanyije ndi mu bihe bigoye by'ubuzima ubuzima bugoye bugoranye muhahise hanjye ibyo nagiye nyura mu bigiye bitandukanye deni kaza kugaragara indirimbo none sase yongera kugaragara kugaragaza guhinduka k'ubuzima buva mu bibi cyangwa se buva mu kugaragara nabi bwinjira mu byiza birangira rero ngize ide nziza yo kuyita mwana wanjye yego uragiye yari amazi no kuba confirmed nana ya prodinze kuri digital platforms zigiye zitandukanye ariko bizakurangira nyisibye nyitwa nyita mwana wanjye yeah so irandirimbo rero ni ndirimbo nanditse muri 2019 yego na 19 ndibuka icyo gihe nayandikiye muri umuhanda wa Mageragere mu mujyi ni ndirimbo wandikiye muri umuhanda wa Mageragere mu mujyi wayandikiye Mageragere nari incumbi cyane biti butamwe rawe nanyize ngo wari ufunze oya ntabwo ntabwo nari mfunzwe iyo ndirimbo icyo gihe hari trainings nari ndimo ndakora hano mu mujyi hano haruguru gatoya icyo gihe nibuka navaga Mageragere aho ngaho ubutamu n'amaguru ba mu gitondo saa 11 nabaga mbyutse nageraga hano mu mujyi mu masaa 3 gutyo zirenga cyangwa se zura bitewe na n'imbaraga nabyukanye n'ubundi nkaza kongera ngatanga koresha n'ubundi amasaha hafi nko muri 3 arenga ashira kuba n'amaguru nahageze gute si butamu ndibuka ko icyo gihe nari mvuye Gisenyi Gisenyi nyirangiza kaminuza ye mu Ruhengeri nahise ko njya gucumbika ku Gisenyi yego Gisenyi mba mu bintu byo gutoza amakorali agiye atandukanye mu nsengero zitandukanye ama churches no muri ADPR ariko ubuzima butanyoroheye habe na gatoya icyo gihe rero ndibuka ko yase nigeze nkuhereza hari ubwo twakoze ikiganiro kigaruka ku nkuru y'uburwayi bwa mama iyi ndirimbo nayikoze nyine nyuma y'ibyo bihe hari nyuma y'ibyo bihe ndibuka yuko muri iyo demo business ahantu natozaga korali yego ahantu natahaga hari kuri hari ahantu nashobora kuba nakoresha amasaha agera muri 2 n'amaguru ngira ngo ngere mu mujyi abazi ku Gisenyi wenda ariko sindirwa mpavuga masaha 2 niyo nakoresha ngira ngo ngere mu mujyi n'amaguru nabwo nkaza gutaha nkoresheje andi masaha 2 n'amaguru none ahantu nacumbikaga ikintu cyambayeho nagejeje mu amezi 3 ntishyura inzu yego yanzu nayishyuraga 10,000 kugira ngo mbure ubwishyu bw'inzu byagenze gute byatewe n'iki niya story nigeze nguhereza mu kiganiro cy'ubushize cy'ukuntu nakoraga amandazi yego amandazi ngira ngo nakwiye ko yaje guhagarara ngiye kurwaza mama mu bitaro ya byose nyine biza guhagarara ibintu birazamba rero mu kugaruka n'ubundi ubuzima buranga wabubi cyane cyane kugeza ubwo none amaze amezi 3 ntishyura inzu hari iyo nzu nabagamo yari ibyumba 3 na salo ariko nyine bashobora kugira ngo ni mu kibuga cy'umupira ahantu hamwe icyumba kimwe cyonyine nari naracumbikiye mu abantu mu Jeune Marie n'umudamu we nicyo cyonyine cyari icyumba nyine gifatika kigaragara urumva banyirukana banyirukanye abo ngabo bari bamaze ukwezi bimutse kuko barabyaye bamaze kubyara babati okay ntabwo twakomeza kubana nawe reka noneho tugerageje turebe wenda ko hari aho twajya ubwacu noneho kwishakira ubuzima gufonda ubuzima nari mfite 2,000 niba ari 2,030
ndayaba ati ngaho mugende muyifashishe nimba mwishyura inzu baragiye bakodesha inzu y'ibihumbi birindwi barishyuye amezi abiri sinibwo kuko babyishyuye ariko nuko byagenze nyuma yaho rero umva amafaranga ari nari mfite ndayabahereza baragenda nyuma y'iminsi ngahe none baraza banyirukana mu nzu hari ku manywa yango nka saa cyenda z'amanywa umva abantu barashungera niba barategereje kuzabona ati wa musore cyaza bari banzi nk'umuntu uri aho ngaho witurije uza gutya masaha y'umugoroba nkinjira mu nzu bakaza ateza kongera kumbona nsohoka ngenda nta wari uzi ubuzima mbayemo randiro ndakwirukana saa cyenda aragusohoka ebana saa cyenda z'amanywa kabisa nsohoka mu nzu zose mu nzu urumva nyine ukuntu nari n'ibereho muri iyo nzu nta kintu nagiraga ibintu byose naragurishije byose nyine kubera gukubitwa ntacyo nagiraga even n'ibiryamirwa nta na kimwe nagiraga kuko ndibuka ko icyo gihe mba muri iyo nzu naryamaga hasi ku isima hari umumama twese dusengana nawigeza nancumbikira nanone muri za 2014 gutyo hafi aho ngarutse Gisenyi rero ngiye kubaho ngaho yampaye ikirago urakizi yego ikirago nicyo naryamagaho urumva rero icyo kirago ntago bagukura mu nzu cyanze ntago wakwimuka ku manywa yango ngo uzasohokane ikirago utanageza wibuke neza utanafite nawe kijyana uretse ikirago nta kindi nari mfite muri iyo nzu nta kindi nari mfite muri iyo nzu kuko usibye urumva nasi niki kindi se ubujye ngo nari mfite mw'intebe mfite amatera cyangwa se iki sinzi nuko cyaguraga ariko ikirago mperuka kigura mu bihumbi bitageze kuri bitanu tugende gake inkweto wambaye igura nkangahe kano gakwito ndakaguze kano ni aga canvas nakaguze ibihumbi makumyabiri icyo gihe wari ufite ikirago cyonyine nari mfite ikirago cyonyine none wambaye inkweto byibuze igura veni ubwo tureke ibindi kuko ubu ntiwashima imana yakoze ibirenze dukomeze rero imana yakoze ibirenze twikomereze urumva nsohoka muri iyo nzu inzu nyisohotsemo uriya muhungu yitwa dani nta kindi yirirwa akora uretse kwirirwa n'abakobwa gusa ngo baje mu kazi nyuma yo gusambana twikomereze nyindebera ibintu babibahanusha urumva nsohoka muri iyo nzu ku manywa y'ihangu ndagenda cyangwa umurandiro ndari n'umwana mwiza urumva nta nubwo yaje gutya wenda bya bindi by'ubundi discipline ngo mbwira ngo nsohokera mu nzu ugende yarambwiye ati rwose nyine nawe ushyira umwanya wa mugenzi wawe yego maze amezi atatu yishyura inzu nta kindi kintu wateganya cyabaho usibye kuba wakora handover yaraje nta kibazo na gito kindi twese tugirana n'uwo munsi nacyo twagiranye si nyine ko yambwiye ngo harageze wenda ko noneho wakwimuka basi noneho tukareba ko twashyira mu undi ndabyubahiriza mbyumva nyine vuba mu buryo bwihuse mbyumva vuba urumva rero ikintu nakoze nari mfite igishashi nabikagamo imyenda cyari kino gishashi byamenyekanye ku izina rya London yego kino kiki London nicyo nabikagamo imyenda nagiraga nicyo kintu nasohokanye muri iyo nzu ndikomereza ahantu nagiye gukibitsa kuri abavandimwe nari ncumbikiye muri ya nzu ndabaye ngaho mumbikire kino gishashi cyanjye manutse umujyi ndagenda manuka mu mujyi njya Gisenyi mu mujyi nibazaga ahantu ushobora kuba najya birancanga neza ndahabura wari warangije kwiga icyo gihe narangije kaminuza icyo gihe uri lisansiye ndi lisansiye yego narangije kaminuza urana witwa yangisi buriya nawe ni lisansi yudoda imyenda twikomereze lisansi manuka mu mujyi n'igishashi cyawe gishashi ne nagisize yego gishashi ne nagisize ngisiga aho ngaho kuri abo bavandimwe twabanaga muri iyo nzu banyirukanye noneho ndagenda natozaga korari ninjirira umuzamu w'urwo rusengero abantu rero mfite amasengesho y'iminsi 30 nzaba ndi gusenga nzajya ngenda mu gitondo ngaruke mu ijoro uje kora abo masengesho nongere ngende mu gitondo muzamara binyemerera
muvandimwe rimwe na rimwe yaba yanatetse akampereza nyine ku rusengero se urusengero wowe bigenzaga gute urumva urumva icyo nakoraga njewe akimara kunyemerera icumbi waramubwiye uti ndabyita icumbi ariko nagiye mubwira ko ngiye kumara iminsi 30 ndi gusenga aho ngaho mu rusengero uravuga uti ahantu mbona hasigaye kuba ari mu rusengero ehe ngira muzama ati mfite amasengesho rwose akomeye cyane sure kuko ndibuka ko nagerageje hari umuntu nagerageje guhabwana nimbabarira ungwaneho umbi 10,000 abantu ankurizaho mwene wanyu w'umukire marishari oya ntabwo ari marishari akwiye imicumisha none baratanga ikibazo ntabwo ni we ntabwo tugiye nta nubwo ari n'umufamiliye nayatse umwe mu bayobozi bo muri iryo torero mubwira ikibazo mfite nageze icyari cyo ariko biranga pe biranga neza neza 10,000 ndayabura ndangije nigira inama yo kugenda nyine kuganiriza umuzamu abana ngiye kumara iminsi 30 ndi gusenga mfite amasengesho nzajya ntaha mu rugo iwanjye mu gitondo nongere ngaruke nimugoroba aje kurara amasengesho aho ngaho iwanjye natahaga nagiraga gutya nkazamuka mu musozi arantu bita ngo ni mu musozi wa Rubavu hari igisenyi niho nazamukaga nkamara y'umunsi wose yego naba mfite gahunda wenda yo gutoza kurari runaka ubwo nkamanuka nko masaha ya repetition ariko yaba ari ntayo niba ari imvura yaguye iransangamo niba ari izuba ryavuriraho nkubitira nibigera nimugoroba saa 12 n'igice manuke imyenda yabaga ibitse imyenda urumva narayibitse aho ngaho kwa baba vandimwe twabanaga muri iyo nzu nari naravuyemo ubwo nabona wenda imyenda nambaye yari ukuntu byaraburije cyangwa se nkeneye nko koga kigiye nkazamuka nyine nkagenda nkiranje birangira iminsi 30 itagezemo ikintu imana yakoze shora kwita ko ari ikintu kigaragaza ubumana nyine bw'Imana nuko ya minsi 30 nabwiye wa muzamu yego Imana itemeye kwigeramo urumva njyewe nari nicaye nibaza ngo mbese iminsi 30 nishira nzabigenza gute nzajya hehe Imana yo kabyarayo iminsi 30 iburaho iminsi 2 umunsi 28 kuko narayibaraga umwe kubona imana nti iyi minsi nirangira nzajya hehe umunsi 28 imana inkorera igitangaza ngiye kumva numva sinzi umuntu wamamagaye hano mu mujyi ayo mahugurwa nyine nakubwiraga nabagamo nta zabutamo umuntu wamamagara ngo hari amahugurwa tuguhamagayemo ibintu nk'ibyo ngibyo ari amahugurwa baduherazaga 2,700 ku cyumweru yego kandi bakayaduha nyine ubwo rimwe mu cyumweru ku munsi wa nyuma ni 7 none ni 6 kuko twakoraga kuva kwa mbere kuza kwa gatandatu buri munsi baduhereza 1,000 batwandikira 1,000 bakayaduhereza ari 6 ku munsi wa nyuma umva yo ngayo rero yabaga apangiye ibintu byinshi cyane ntabwo nari kuyakoresha ngoshye no kuri tapendigo ntabwo byari kuva ziburi iminsi 2 urakubwira bati ziburi iminsi 2 nibwo aho hantu bampamagaye muri ayo mahugurwa uwo muntu sinari muzi sinzi ngo ninde wanatanzeyo wenda amazina yanjye cyangwa se icyo ari cyo cyose sinzi umuntu wansabiye iyo izo trainings nta sinzi ukuntu byagenze ni duri Imana yabwaye yikoreye urumva ni duri Imana yabwaye yikoreye ndazamuka ah bakanyisha bo muri mayi nabo ibibazo ziungwe ivumbi zicara ku meza shamayisha ayibonye nimbwa ziungwe ivumbi twikomereze zicara ku meza urumva iminsi 2 ibura nyine nibwo umujama yamamagaye amamagara ntamuzi ntazi ngo ninde wamuhaye amakuru yanjye ntazi ninde wamuhaye amazina yanjye just nyine ni diri Imana y'ubwayo yikoreye ubu winjiye Kigali mba ninjiye Kigali ayaya Kigali irankaranga kweri ariko byibuze none uri kubona ahuba urumva icyo gihe nanone bya bintu Imana itegura icyo gihe ari mushiki wanjye
yaratuye aho bitirutsiro irutsiro icyo giye bamamagaye uwo sister amaze ibyumweru bibiri yimukina umva ko imana ikora ibyo amaze ibyumweru bibiri yimukina I Kigali yego none ndibaza ngo ese nk'ahantu iyo bakiza kumpamagara nshinya ko imana yabikoze baramamagara ubundi iyo bamagara bwo ntafite aho nshobora kuba nataha nari kubaye byari gushoboka byari gukunda ndebye rero umuteguro w'imana ukuntu wa sister imana yabanje kumushira inzira akimbukira Kigali n'umuryango mugabo n'abana ku mpamvu z'akazi n'iki byose none hashiramo izo 2 weeks akaba ari imana ica inzira bigahura nuko na ya minsi 33 natanze itarashira ahantu byari birenze wow nuko ko naje Kigali wow Kigali nyegeramo gutyo eri indirimbo yitwa mwana wanje nayanditse imeze juste kwa kundi ufite imva mutima z'ibintu wagiye unyuramo icyo gihe n'umuntu ubuzima bwari bugikomeye bitarasobanuka bikigoranye ariko ndibuka nandi mu muhanda nimo ndagenda hari mu gitondo kare cyane ndimo ndakaturiye muhanda wa Mageragere Nyamirambo narafata kaburembo nibwo iyo ndirimbo yanje mu gutyo nibwo iyo ndirimbo yaje none n'uje mubona abantu rero bandika indirimbo cyangwa se bashima imana ntimukabyumve nk'ibintu biraho ngaho babifite abantu byavuye oya bro imana yarakoze ikintu urumva ko kidasanzwe kuva kuntu cyatangiye kuva kugera aho cyari cyateguriwe kugera kuri kugisubizo cyanyuma imana yarakoze ibintu birenze birenze ariko birenze none nabwo yangwa imana yakoze birenze nyine wumve ko yakoze birenze wow manje ko zubumaze ku mutima kabisa ubu nguko yajiriya ndirimbo mwana wanje so story nkizi ubundi ndagenze ikora kenshi story nkizi ngizi ndagenze kubita abantu babashe kumva uko imana ikora ibintu nkibi bidasanzwe kandi mu buryo buteguye rwose bawita umuteguro ngo ibi ngibi wenda bo sinshora kubita ngiye bitewe na situation nari ndimo cyangwa n'umuzima nari ndimo muri ibyo bihe ku ruhande rwanjye nafatanye ibintu biremereye ku rwego rwo hejuru bo hari n'undi ushobora kubyumva kumva ni ibintu nyine biri aho ngaho bisanzwe nta birenze ariko ku ruhande rwanjye ni ibintu birenze nkurikije nyine situation y'ubuzima bwa uyu muntu wabayeho atafite aho ataha yabyumva neza kurusha wakuze abona baramwubakiye aho ataha nabo bakabakihataha ubu ngubu yabyumva kuko hano hanze hari umuntu wari iwabo cyane buriya ntiyabyumva hari umuntu matama yatamiye amatama yatamiye baga hari umuntu utazi ko inzara iryana urumva hari umuntu utazi nyirizina ukuntu inzara iryana sinye z'uko ushonje ukuntu zitangira tubwira inzara iryana ite irene ko wigeze ama story nyiyo ubu ntabwo bizi inzara iryana ite sinyeze kubwira ukuntu inzara yigeze inkubita gutya icyo gihe narigaga none yigaga ku Gisenyi sinawe ukuntu inzara yigeze inkubita nkajya ku ishuri mu gitondo nagerayo kubera minerivare bakanyirukana ngahita ko ntaha nkagaruka nkabura uko mbigenza naba nagize amahirwe nagize umugisha nabona wenda nk'ahantu bantuma kujya kwikorera ibintu like nk'uko ba hari ukuntu muri karitsiye byagezeho baramenya nkaba nyine ndi wa muntu ushinzwe kurangurira amabotike yose inzoga ntabwo utyo waba ufite akabotike muri karitsiye nkaza se ntabwo uyu munsi urangura inzoga cyangwa se fantajisi nyine amakese nkaba ari njyewe uyabyimba umunsi ku wundi icyo gihe kandi nta kindi kintu nakoreraga wari uyu ngo wenda ndebe ko nataha kankubitaho kajana cyangwa se iryo jana karisimbuza irindazi ariko ibyo nabyo byaje kwanga biranga kugeza igihe nigeze mara iminsi gutya ibiri ntarya numvise neza umwuka ugiye guhera nafashe amazi nyashyira mu gikombe iyo sitori nigeze nyeguhereza ubushize ndashyira mu gikombe ntangije nyangiza mwakunye ndayasengera ndayanywa ndangije ndaryama buracya ndakomeza icyo gihe bwari gucya ari ku cyumweru ndagenda njya mu rusengero twasengeragamo icyo gihe
sinzi umuntu Imana yakoze ku mutima ngiye kumva numva turi mu rusengero agazi murarangurutse ati abwira pastor ati pastor ati Imana irambwiye ngo mereze amashare 500 hampaye inoti ya sengis ndabona uyu munsi ndabona ibintu biri buze gusobanuka tu inoti ya sengis arayimba sinzi iryo jwi aho yaryumvije n'ukuntu byaje ariko yarahagurutse ngo Imana yambwiye ngo ampe 500 arayamba hari n'undi mukecuru yageze gutya nawe ampereza ibiceri bya turuwazi mpangize 800 urusengero rurangiye hari umumama n'umugabo we arambwiye ati ngwino dutahane tujye mu rugo turataha baguha n'ibiri tugeze muri urwo rugo nicyo kintu kidashobora gusibangana mu mutwe wanjye ngeze muri urwo wasanga batetse inyama inyama ariko handi ushobora gusanga ruzeruka mu myaka ibiri itukura ifite umusosi unyerera inyama warayirebye umve meze mane utarayitamira warayitegereje baruye inyama banshyirira ku meza aho urayitegereje ntibanangira ngo dusangire bo baruye inyama banyije bateka ifiriti banshyirira aho ngaho ndashaka kumva utarabitamira kunumva gute bimeze mu mutwe no hari ibintu nyine bikubaho ukagira ngo nta nubwo biri kuba live ukagira ngo wenda uri nko kurota cyangwa se n'ikindi kintu runaka kirimo kiraba urumva njyewe narabirebye nyine se ni ibyanjye njye baruriye nundi reka reka 800 yakiri ku mufuka 800 yanjye ari ku mufuka urumva ibiryo nabiriye ntazaho ndi icyo nibuka kimwe nuko natashe meze nk'uri kuguruka ndi no kuririmba indirimbo zo kunesha uvuga uti umuzimu w'inzara arapfuye yego yego nageze mu kageto kanjye anari mfite akageto ebana k'igitaka nakishyura 300 ku kwezi mu bitatu kari akageto kari kanajya kumera nko mu gishanga kuko n'igihe imvura yagwaga rimwe na rimwe ngasanga ibikeri byansanzemo ikanyura munsi y'umuryango abisangamo akantu gato cyane nararyambaga gutya umutwe ukaba uri ku cyambazi kimwe amaguru nayo afashe ku kindi nageze muri ako gageto ndapfukama mva amarira arandenga nicyo kintu nibuka kigeze kimbaho Imana yigeze inkorera mu bintu byinshi Imana yankoreye binarenze n'ibyo ngibyo nicyo kintu nkubwira nigeze nkorerwa n'Imana nagira ngo njye gushima Imana bw'icyo ukoze amarira kandi nka nkabura icyo mvuga uwo munsi Imana inkizi yonzara y'uwo munsi yabaga nandi rero naje kwekomerezaho nabyaga ijana buri munsi ndikoresha iki natekaga igikoma cya buri munsi ngira yo cyangagenda nkagura agafuka senkane k'igikoma n'agasukari ka senkane nkabivangavanga akoroga mu mazi tayari uri lisansi ndi lisansi icyo gihe nari naraba lisansi nari nkiri ku ishuri nari ndimo ndarangiza uwa gatandatu wa secondaire ha katwiririmbira ako karirimbo uragira uti wabonye inyama uravuga uti ndabonekewe ndi kujya mu ijuru napfuye iri ni rya gare rya yari yeretswe ibi ni ibiki ibindi byacu by'abashini inyama no barahise baguha n'inyama kandi uri n'umushi uvuga uti murananyishe si gusa ariko bane urumva hari ikintu kikubaho wagihuza nyine n'aho wari uri cyangwa se n'ibyo wari urimo ukabona ni ibintu bihambaye birenze kuko nari icyenda rya njya ntavuga njya ntareba ku ruhande babikureho nahagurutse ngenda wow inkuru z'ubuzima nk'izo ngizo reka turirimbe marisha reka twiririmbire cyane ko ntashaka ko tuzagukomeza kure baraga mbaza gukoresha utuganda tugiye dutandukanye ibaze ko uyu munsi uvuze kuri sitoni imwe gusa
Zaganda kuri bitandukanye. Uyu munsi ka tuse nk'abahindira aho guturirimbe, dupeningo ni ririmbo abantu baje kuyireba at least basigarana icyo ngicyo cyuko Imana igira neza. Yego. Indirimbo yitwa Mwana wanje. Okay. Abaririmba ngo mwana wanje na umwana barabyara. Naho ngaho nyine. Ukutofera na. Zaire ne ibyo bintu. Ibyo Ririmba, ririmba, ririmba. Banzemo. Ririmba mwana wawe utagira. Ririmba mwana wawe utagira. Ririmbire, ririmbire. Umuntu twamenya ko ibintu by'ibihangana bari ukubeshya. Ni Dumba ukwandureje muri Canada ne. Ntabwo nakandura ibintu bya Dumba. Cyaba nahantu ibintu bibi cyane. Je umaze mu buretwa kirangije ugaburira unanga ibyagaye mano nzi neza imibabaro yawe yose uko ingana numva gutakutakutakishwa n'umubabaro mwana wanje kandi tora ugana niza mwana wanje uragiye kandi tora ugana niza n'igihungu cy'amata n'ubushi uzahinga weze n'igihungu cy'amata n'ubuki uzagirira umugisha mwana wanje uragiye mwana wanje ndakwibutse umunyegiputa wabo ntuzongera kumubona nibutse isezerano nagiranye na Aburahamu inshuti yanjye mwana wanjye uragiye mwana wanjye ndakwibutse uragiye mwana wanje we uragiye uragiye mwana wanje we uragiye uragiye uzabintwara utwarane uragiye uragiye uzibagirwe aho wavuye amahanga meshaza ari mu kiri imbere yawe umbyibonera na nkota na muvumo bizagufata uzarindwa nise zerano nangota na muvumo bizagufata uzarindwa nise zerano nibutse isezerano nagiranye na Aburahamu inshuti yanjye mwana wanjye uragiye mwana wanjye ndakwibutse uragiye mwana wanjye we
uragiye uragiye mwana wanje we uragiye uragiye nuzibagirwe aho wavuye nugerayo mwana wanje nugerayo ukangwize ifeza n'izawo uzi uce ko navuganye nawe uzi uce ko ari njye wite kubikoze uramenye nuzishire ijuru ngo wiratubwinje bwawe uzi uce ko ari njye wite kubikoze uze uce ko ari njye wite kubikoze Wow, that's a very nice song. Yanditse neza ifite amagambo ava mu mutima mfasha iyi ndangurura amajwi. Wow. Indirimbo yitwa mwana wanjye. Nabifatiye umwanya ndayumva, numva inkoze ku mutima. Kandi ubu ngubu ndumva mera ari gushoka. Nasante kose. Agwa munda. Ye, ngaye nguko rero. Ni nawe dusoreje marsha. Icyubwira abantu bari kuri kino kiganiro bakwigukura iki mu ndirimbo wakoze n'imvugo zawe wumvisha aha ikintu nabwira abantu barimo barankurikirana iyi ni indirimbo igaruka ku buzima bwanjye bwahahise nibyo kureba na video yayo juste ni ibintu biri mwaho ngaho nyine story ahanini nyine yumvikanisha ariya story natanze uwaba ari mu buzima bugoranye uyu munsi wa none uwaba ari mu bihe bigoye ibyinshi bintu ni byinshi kandi no mugaye indirimbo yari yanze ariko niwe wari ubiteye yego rat ubwo ijambo ryahindura ubuzima icyo ushobora kuba nabwira n'umusekirite bwahindutse yego ije kuba nabwira umuntu uyu munsi wa none wakumvira indirimbo wakumva mesaje iri muri indirimbo cyangwa se wareba video yayo ikagira ukuntu imutusha mu buryo umwe cyangwa se ubundi bitewe nibiharimo yego cyangwa se ibyo yanyuzemo ndakomeza uri mu bihe nk'ibyo nanyuze mu uyu munsi none cyangwa se urimo aranyura mu bindi bigoranye juste aho hahandi umuntu aba abona ibintu bitagenda neza mu buzima uwo ngo ndamukomeza kandi mubwira ko Imana ari inyangamugayo Imana iyi gusezeranyije irasoza ntabwo Imana ijya ibeshya icyakoza tunyura mu bihe nk'ibyo kugira ngo bidukomeze biduhindure nyirizina biducure mwabo tugomba kuzaba bo yego bitewe n'umugambi Imana ku buzima bwacu yego n'amagambo ari muri iriya ndirimbo n'amagambo nanditse nifashishije bibiliya uwagerageza kujya gusoma yasoma mu gutegeka kwa kabiri ibice 8 gukomeza aho ngaho yabonamo mesaje yiwe na buri kimwe cyose yaba arimo arabona kimucanze mu buzima bw'uyu munsi wa none nubwo igisubizo cyabyo ndagushimiye Marshali Imana iguhe umugisha wakoze kuza kandi ndirimba ipininze ku kiganiro hano hasi abantu bajye kuyireba iri ku icano yawe itwa Marshali Mushaki ariko mugere mwishyuri ndagushimiye yego bagoze cyane bari umugisha asante sana mungu akubarike kabisa yego ariko rambaga kwetokeza gakabutura se sha anda mavisi na yagarukaho
fitu wetu ya rete. Wakoza chani mersha. Wakoza chani.